Warampobeye, urankomeza, maso impumuro yawe insigaraho, ibyo nibyo byanyuma wansigiye. Sinarimbizi kumva izina ryawe gusa, byatuma amarira abunga mu maso. Mvuga ko nzaba mpari, nzaramba. Ko ndi igiti kidakeneye kuvomererwa cyangwa kidakeneye izuba ngo gikure. Waransize uragenda, hanyuma mbaza iyo nagiye. Ndacyabyibuka. Ndi mu kumunsi wa nyuma turebana, buri ko mbyibutse, umutima wanjye urashenjagurika. Sinjya niyumvisha ukuntu abantu bakubwira ko bagukunda, bazi neza ko ibyo barimo kukubwira bitagiye ku mutima. Ese wakora iki? Mu gihe mwese mukundana, gusa mukaba mushaka ibintu bitandukanye. Ese wakora iki? Mu gihe mwese mushaka urumuri, gusa wowe wifuza izuba ariko ushaka ukwezi. Ndashaka kwizera. Nshaka kwizera muri rya jambo rimwe, gusa ntibishoboka. Kubona niyo waba uri impande zanjye. Buri cyumba ngushakiramo. Ndahana no kutamenya aho uherereye, nubwo nshaka kuhaba. Inyungu zanjye zirambabaza. Kurenza umutima wanjye. Kubera icyo watuma nibwira ko nkuzi, nta mu by'ukuri nta mpuzi. Nakubwiye kuri nyakazi bakagasusuruko, kuza kuri icyo gihe. Natangiye kumera nk'uri kugendera mu mwijima, ushobora kuba watangiye wari ukeneye ko kumurikira. Arambaza bati, umeze neza. Nanjye nkamusubiza ko ngo hatagira ibindi bisa n'ibitindi byo mu ijwi ryanjye, cyangwa se ubona nk'uko bimwe biri mu maso yanjye, n'amatara mu mutima wanjye. Ndi nk'imeze cy'umutima. Umutima wanjye narawushinja mu nshuro nyinshi kubera ko byaruta nkaba njyenyine, aho kuba ndi kumwe n'umuntu utuma nibagirwa uwo ndi we. Udahari si nyuma uyu munsi nijoro, ese byagenze gute? Gupfa kukumvugisha buri munsi bigire kumera nk'aho utigeze unamenya. Iyo bareba imfungurira urugi, bizira ko mbanza imbere, gusa ntibabona. Ntibabona ko umubiri wanjye uba ushesheje neza, wumva urusaku rw'umutima wanjye urimo urashenjagurika. Kenshi mbwira inyuma kugeza aho nibagiwe kukubikuza. Ndashaka kwizera. Ndashaka kwizera ko tumeranye neza. Iyi nzu twubakiye ku nkombe y'inyanja, uko amazi azamutswe yenda kugwa. Nibwo nakwirukanka. Ntabwo nsanga urutare aho nzubaka ibiramba. Bambwiye ko tuzaba turi kumwe, ubundi tubyinane. Gusa warababonye ngo ibiti nibagirwa, warababonye umunsi nabwo. Buri kimwe kibaho kubera impamvu. Gusa simbura kwifuza ko wakabaye warakurikiye ku nkunda. Narasomanye, maze mpita mugenda. Sinzi niba naragusuye cyane, kuko umunsi wankoze wose nongeye kukubona. Intekerezo zanjye ngerageza kuzishyiramo ibindi bintu atari wowe, gusa ubu ntegereje moto z'ingumbo z'amahwemo. Iyi nzoga ari kunywa itabi, wambara amatisi amacongo, ariko umubiri wawe ubuze watatuwaje, warangiza ukibaza impamvu utari uwo kwizera. Uba uwo uri we bitewe n'uwo muri kumwe. Ntibwire nawe amasaha agashira, bikarangira ari imbyino gusaba imbabazi. Uko wansezeraga umutima wanjye nawe wese ugenda, bagomba bafite ubwonko gusa. Naragukundaga, kubera ko watumye imbona isi mu bundi buryo, ese kuki wamurikira by'akanyagato. Wanyeretse ubugwaneza, ntigeze nibuka n'undi muntu, nibwo umugisha ko waje mu buzima bwanjye, gusa ni umunyamahirwe make kuko wahise ugenda. Kuko wampoberaga nawe mfite ubwoba. Ntawigeze ushaka kumpobera nk'uko. Washyira ku musatsi wanjye nyuma yo gutwina n'ufite ubwoba. Ntawe wigeze anyitegereza nk'uko. Ubwo wazamuraga akana nko kanjye nari mfite ubwoba. Ntawe wigeze anyigera cyane nk'uko. Nakabaye narabimenye, ntabwo ufite ubwo buhinde. Ubundi na mbere ntawe wigeze ahaguma. Byinshi njagura umutima ni ukubona wagiye uhita na nyuma yanjye. Namenye ngiye kuryama kare. Uko birambabaza cyane kuguma ntuma ntekereza ko utari hano. Ahantu honyine mba ndi kumwe nawe no mu nzozi zanjye. Sinanzi ko amagambo yanshanga, akomeza kumva ko ari byo ndimo ndatakaza, gusa ndumva urimo kubakoresha. Watumye numva ko hari uburiri, mbese neza ko atari we. Ndifuza ko umutima wanjye wakwibagirwa no kuhanyibagirwa. Ufite akanwa keza, amagambo yawe yari ameze nko kwikata isukari. Nibagiwe izina ryanjye mu mazina yose wampamagaraga.
nakubonaga nk'akabo iroza rikiri mu murima mu minsi mike watangiye guhinduka amagambo yawe yuzuye umuntu yasimbuza amagambo yuje umunani iyaba byashobokaga nakarekeyaho kugukunda. Now let's go and find the facts that I'll show you.